prote slip. Mu Kinyarwanda ugerekereje wabisobanura uvuga ngo akarindakariso, kuko ijambo ryo ubwaryo rigizwe n'amagambo abiri, protéger bisobanuye kurinda cyangwa kubungabunga, ndetse na slip bisobanuye ikariso. Nk'uko izina ryako ribisobanura, akarindakariso ni agakoresho kakorewe kurinda amakariso ku gitsina gore, kuko murabizi iyo ikariso y'umugore ifite umwanda cyangwa idasukuye bishobora kumutera indwara zinyuranye zijyanye n'imyororokere. Iyi niyo mpamvu uturindakariso tuba dukoze nka kotegisi ntoya, kuko dushyirwa hagati y'igitsina n'ikariso by'abari n'abategarugori. Nubwo utu dukoresho twitwa ko turinda ikariso, ariko burya tunarinda igitsina ku bari n'abategarugori. Ese ni ryari abari n'abategarugori bakwiye gukoresha cyangwa kwambara prote slip, uturindakariso? Ese ubundi buriya kuba dushyirwa hagati y'igitsina n'ikariso ntidushobora gutera indwara? Ibi nibyo tugiye kubaganirizaho mu kiganiro cya none. Gusa nk'ibisanzwe ndabasuhuje kandi bashimiye kuba mugiye kubana natwe muri aka kanya tubungabunga ubuzima bwacu, bityo murabizi abatabizi bicwa no kutabimenya, nanjye nkagira nti abatarabimenya bicwa no kuba batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyaboneka bikore, kuko nta kiguzi bisaba kandi nibwo buryo rukumbi bwatuma uzajya uhora ubona inkuru ndetse n'ibiganiro tuzajya tubagezaho. Ikindi kandi watubona ku mbuga nkoranyambaga zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu biremewe, bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza cyangwa kudusobanuza twandikire muri comment. Ariko kandi ntubyihererane ukande like, ukore share, ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga ubuzima bwabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, naho njye mugiye kubana nitwa Mizero Crispin. Mbahaye ikaze aho tugiye kurebera hamwe ibyerekeye uturindakariso twifashishwa n'abari n'abategarugori. Ese ni ryari abari n'abategarugori bakwiye gukoresha cyangwa kwambara uturindakariso? Akarindakariso gakoreshwa cyane cyane n'abagore cyangwa abakobwa bari mu bihe bikurikira. Igihe umukobwa cyangwa umugore ari mu burumbuke akagira ururenda rwinshi akajya atosa ikariso, akwiye gukoresha akarindakariso. Mu gihe umugore cyangwa umukobwa afite imihango itari myinshi, cyane cyane ku munsi w'itangira cyangwa uyisoza, nabwo akwiye gukoresha akarindakariso. Mu gihe umukobwa cyangwa umugore ari bukore urugendo rw'amaguru, igare, moto, indogobe cyangwa ifarasi, nabwo agomba gukoresha akarindakariso. Mu gihe umukobwa cyangwa umugore nyuma yo kwihagarika tonyanga bikaba byatoza ikariso, nabwo akwiye gukoresha akarindakariso. Mu gihe umukobwa cyangwa umugore afite uburwayi butuma ajojoba cyangwa mu gitsina hakavamo ibintu byatoza ikariso, akwiye gukoresha akarindakariso. Uturindakariso kandi dukoreshwa igihe cyose umugore cyangwa umukobwa abona ko ari ngombwa, nubwo yaba nta kibazo na kimwe afite mu byo tumaze kubasangiza. Gusa mbere yo gutugura bisaba ubushishozi, kuko uba ugomba kugura udukoze mu ipamba ku buryo tudapfukirana igitsina cyangwa ngo dutume hatagira umwuka. Bityo nyaboneka uzirinde kugura udukoze muri polyester cyangwa plastic, kuko ntabwo ari twiza ku buzima bwawe. Uturindakariso dukoze mu ipamba nitwo ugomba gukoresha, kuko twizewe neza kandi tukarinda ikariso kugira ibizinga. Utu kandi tunagufasha kuba nta mikorobe zakwinjira mu gitsina zivuye mu ikariso mu gihe yatose, cyane cyane mu gihe cy'ivumbi, kuko mikorobe ziba zitumuka hose. Akarindakariso gakoreshwa rimwe gusa, kandi nabwo bisaba ubwitonzi, kuko iyo gakoreshejwe nabi gashobora gutera uburwayi. Ese ubundi buriya kuba dushyirwa hagati y'igitsina n'ikariso ntidushobora gutera indwara? Akarindakariso muri kwa kurinda ikariso, burya nawe urinda igitsina cyawe kuba cyahura na mikorobe zakuruwe n'ububobere. Gusa wibuke ko igitsina gikeneye ubuhumekero kugira ngo ntigihoremo ubuhehere, bityo niyo mpamvu ugomba gukoresha akarindakariso kadakomeye katuma byibuze hari akayaga kabasha kuhagera.
uturindakariso twiza tugomba kuba dukoze mu ipamba. Reka nongere mbisubiremo ko uturindakariso twiza tugomba kuba dukoze mu ipamba kandi ari dutoya, tudatwikira ku mpande zose. Bityo kugira ngo ukomeze ugire isuku, ni byiza kugahindura buri masaha 4 kuri 6 bitewe n'ubwoko bwayo n'ibisohoka uko bingana. Inshuti bakunzi bacu kandi bashiki bacu, tubibutse ko kandi gukoresha uturindakariso bidakuraho ubundi buryo bwo kwisukura, kandi mu gihe ufite ibiva mu gitsina byinshi cyane kandi binuka, ugomba kwisuzumisha kwa muganga kuko bishobora kuba ari uburwayi bukomeye utazi. Uturindakariso tuboneka muri za farumasi zitandukanye na supermarché zinyuranye, gusa ni ngombwa kubanza kureba icyo zikozemo, bityo mbibutse ko inziza ari zikozwe mu ipamba. Reka tubashimire kuba mwafasha akanya mukabana natwe tubungabunga ubuzima bwacu, aho uyu munsi twaganiriye ku turindakariso, udukoresho dufasha abari n'abategarugori mu kwirinda kwandura no kwanduza indwara imyanya myibarukiro. Reka dusoze mbashimira kuba mwabanye natwe, ariko mbibutse ko baca umugani mu Kinyarwanda bati abatabizi bicwa no kutabimenya, bityo nanjye nkagira nti abatarabimenya bicwa no kuba batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyaboneka bikore kuko nta kiguzi bisaba, nibwo buryo rukumbi bwatuma uzajya uhora ubona inkuru ndetse n'ibiganiro tuzajya tubagezaho. Ikindi kandi watubona ku mbuga nkoranyambaga zose, yaba Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu biremewe, bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza cyangwa kudusobanuza, twandikire muri comments, ariko kandi ntubyihererane, ukande like, ukore share, ubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga ubuzima bwabo. Iki cyari ikiganiro Amagara n'Ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, naho njye mwabanye nari Mizero Crispin. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kugira ubuzima buzira umuze.